CS correction, conscience and science correction, CS correction, applying the smart deals. Nkuko twababwiye rero twe twarateguye, ubu noneho turabereka igitabo, ariko noneho ni agatabo gatoya ka list of English irregular verbs. Ni ukuvuga ngo ni urutonde rw'inshinga zidakurikiza amategeko mu Cyongereza. Izi nshinga rero English irregular verbs ni inshinga zikoreshwa cyane mu rurimi rw'Icyongereza, ndetse utanazize neza rwose ntabwo yavuga Icyongereza neza, ntabwo bishoboka. Ndetse izi nshinga zisa nkaho zigorana, niyo mpamvu ziba zarakorewe n'agatabo kazo. Benshi harimo baziteguye bavangavanga mu bintu by'amakosa biterekeranye nkeya kandi zidashobotse, zidafite n'isobanuro bihagije. Twe rero tuzifite no mu gitabo cya REC, ariko twazikoreye n'agatabo kazo kihariye, list of English irregular verbs. Agatabo keza cyane, nta nubwo gahenze cyane, mwakagura rwose zikoresha mukaziga neza, dore ko izo zikunze no kugorana nyine kuko ari irregular verbs, kandi nta muntu ushaka kumenya Icyongereza neza atazizi, ntibibaho. Abiga Icyongereza barabizi. Mukagura rero muduhamagare, ni agatabo kamwe gusa, ntabwo gahenze cyane, ni agatabo keza cyane, mukagure. Harimo n'ibisobanuro byinshi cyane bihagije bisobanutse, maze mu Icyongereza neza ku buryo busobanutse. Agatabo ka list of English irregular verbs keza cyane. Muduhamagare rero kuri 0785269669, ni telefoni yacu 0785269669. Nyine mujye no ku rubuga rwacu CS Correction, no kuri YouTube channel yacu CS Correction, maze mudusure. Ibyo tugiye dushyiraho byose, amavideo meza, ibiganiro byiza bitandukanye, ariko mwibuke gukanda kuri subscribe, ukihagera ukande kuri subscribe, ndetse no kuri like no kunzogera hose, kugira ngo dukomeze dukwane neza, twese tubikuremo inyungu, bitugira akamaro namwe bagira akamaro, tubane nk'uko bikwiriye. Ibi ntabwo bihenze rwose. Ubu noneho twiyemeje no gukorera online kugira ngo abafite ubushobozi buke babashe no kugira ibyo agenda bigira muri CS Correction bitabagoye. CS Correction ni iyacu, ni iyanyu, mutugane dukorane. Thank you.